yanavuga ko abari benshi ntabwo ari bashya ko basanzwe bahamagarwa nubwo akenshi tutajyana iyo twasohoye dufite match ariko benshi barahari kandi filozofi y'umutoza barayizi kandi barayumva bavuga ko abahari magirira icyizere bazatanga umusaruro yana akipe n'imwe y'igihugu iba yoroshye kuko amakipe yose y'ibihugu abakomeye biterwa n'abateguye neza kuko natanga nk'urugero Sierra Leone yatsinze Ivory Coast kandi Ivory Coast ari ikipe ari igihugu gikomeye cyangwa kubwanjye ko match yose zikomeye ahubwo bateguye neza n'utsinde so bajya baza ari benshi badushyigikire ariko dushake ibyo byishimo kandi turabizeza ko tuzabibaha nk'uko umeze neza turi kwitegura nk'uko bisanzwe bimeze no gushaka qualification natwe tukajya muri cyane tukara ko twakina natwe mu matsinda ya cyane urebye icyizere kirahari nk'uko amavuba amaze iminsi abikora natwe tugomba kubikora kandi tukabikurikiza n'umutoza n'ibyo n'imotivasiyo y'abaduha tugomba gutsinda byanga byakunda urebye nk'abakinnyi tuba dufite confidence kandi nta match ibihari yo kunegirisha tuba tugomba kujyamo ijana ku ijana tukareba ko twabona iyo qualification ntabwo niyakiri urebye amahitamo nawe mutoza niwe uhitamo umuntu ugomba gukina namitamo nzatanga ijana ku ijana kandi nawe namuhitamo nzategereza igihe cyangwa kigera urebye byari bitaragenze neza hagati yanjye na nira ekipe nari ngiyemo na polisi niyo mpamvu nagarutse uzasubirayo cyangwa byararangiye ntegereje areka irangira urebye ntabwo banyimanye ahubwo nyine habaye kutumvikana hagati yacu turi batatu urebye